Ingoma yogeye TV ndabasuhuza cyane ndabifuriza gukomeza kunogerwa n'ibihe byiza aho muri hose cyane cyane abari muri diaspora nyarwanda abari hano mu Rwanda mwese mukomeze kunogerwa na gahunda za Ingoma yogeye TV ngewe ndi Rukizangabo Shami nkaba nje nanone kugira ngo tuganire murabizi ko abanzi abazi Ingoma yogeye TV muzi ko twihebeye umuco nyarwanda n'amateka by'u Rwanda kandi nge murambabwira ko tutazavamo harabaza bakavuga bati nyamo nahanga niho ibintu biri niho bibera abandi bati binibi abandi bati muri byacitse ariko twumva ko muri byacitse atariho amaronko ari ahubwo amaronko ari muko turi twebwe uko twitwa nuko tuzakomeza kubaho bishobora kutaba uyu munsi bikaba iby'ahazaza ariko nta kibazo kuko buriyerega utinze gato arya ibihoze ikindi kandi buriya muzabona n'abantu benshi bahuye n'ibintu byiza ariko batakiriho imbuto babibye ikera batakiriho ibyo nabyo nta kibazo nta kibazo bidutwaye gusa ikiza no kubiba ibizarama ndabashimiye rero ndabashimiye kuba muri abantu beza kandi badukurikiye ndagira ngo mbasabe umusanzu wanyu nkuko musanzwe mutanga kanda like hanyuma kandi usangize ibiganiro byacu abandi ariko nanone kubatarakora subscribe nimupyondeho kuri subscribe hanyuma dukomeze tubirebe turi benshi hanyuma hari inzogera nayo umuntu akandaho kugira ngo ikiganiro nikihagera uhite ukibona byanze bikunze ako kanya ndabakeje rero kandi mbahaye ikaze uyu munsi tugiye kuganira ni hahandi ntago tuzajya kure y'umuco ntituzajya kure y'umuco uyu munsi tugiye kuganira ku muco ariko nanone mwigeze mwumva ko bavuga kandi nako kuri ko ururimi ari ingobyi y'umuco iyo umuntu avuga rero umuco ntaba yirengagije n'ururimi kandi iyo umuntu avuga ururimi ntaba yirengagije uwo muco cyane cyane ko ari ibintu bijyana cyane umuco rero wacu umuco w'inyokomuntu umuco wacu nk'abanyarwanda ni ibintu bigari ni ibintu byinshi tugizwe n'ibintu byinshi kandi iyo urebye ugakurikirana usanga uwo muco ari wo utugize uwo muco nibwo buzima bwacu ni nayo mpamvu tudakwiye kujya hirya yawo reka mu bigize umuco tujye nko muri za kirazira tuzazireba mu bindi biganiro byacu by'ubutaha mujye mwumva ngo mu kinyarwanda haba mu kirazira ese ibyo bizira bikanaziririzwa ni ibiki hari umuhanga umwe wigeze kwandika aravuga ngo ishyanga cyangwa se ubwoko cyangwa se igihugu kitagira kirazira kirazima niko bimeze kuko kirazira si yo mu Rwanda gusa no muri ba bandi batubwira ko bafite umuco mukuru cyangwa se isirimukarikuru nimvuga isirimuka mwumve civilisation bari ya tuvuga ngo abagereki abaratini n'abandi n'abandi uzasanga nabo bafite za kirazira usibye ko hari akaga kigeze kubaho abantu bakaza bakatubwira ngo kiriziya ikuye kirazira gute kandi iwabo kirazira ziriyo bafite ibyo baziririza none se uwo muntu hano yanditse igitabo cyitwa ngo the bible the most read book on earth ngo nicyo gitabo gisomwa cyane ku isi iki gitabo nacyo iyo urebye mu muco w'abayahudi ukareba mu muco w'abisirayeli ukareba mu muco wa buriya bwoko bwose bwabayeho usangamo za kirazira ibi n'ibi iki n'iki kirazira n'Imana nayo yaravuze ngo nimukurikiza ibi n'ibi bizababera byiza ariko nimucukubiri n'ibi bizababera bibi ngiyo rero kirazira ni inkuru cyane umunyarwanda nakubwira ati kirazira kuba uri mu kubiba imbuto yawe cyangwa se uhinga akanyoni kitwa inyamanza kakaza murabizi ko gakunda aho abantu
bateraniye aho bahinga kubera iki akenshi muwa mutumura udusimba watumura gasimba kakagenda kakagwa muri ryinyo ry'inyamanza ngira ngo mujye mwumva banavuga ngo inyamanza iranyerera ntiyona nuko nakanyoni gakunda abantu cyane rero nakanyoni kakanyamahoro iyo rero kagwaga mwisuka iyo kagwaga mwisuka urimo kubiba urimo guhinga ugombaga kunywa amasubyo ni iki ni imiti y'ibyatsi ni imiti rwatsi bavugutaga hanyuma bagashyira mu ruho cyangwa se urukiza hanyuma wakoze amahano nk'ayo ngayo iyo ngiyo ikaba kamara amahano iyo ngiyo ikabira ikabakirazira wakoze hanyuma nyine ayo mahano baba bavuga nta gufata kubera iki se abanyarwanda bakoraga ibyo ngibyo iyo urebye usangamo kirazira ariko ukabona nanone indi mboneza bitekerezo iri inyuma aho ngaho imboneza bitekerezo nicyo bita filosofi cyangwa se abavuga igiswahili icyo bita falsafa urumva niyo bita filosofi filosofi rero iri inyuma aho ngaho irebye umunyarwanda icyo yatekerezaga icyambere nuko utica akantu nkako kakanyamahoro yego niwe abishakaga ari ku rubanza rurakujyaho icyo ni icyambere cya kabiri bikaba kurengera ibidukikije wica inyoni uyishaka iki wica inyoni y'inyamahoro uyishaka iki nicyo gitekerezo kiri inyuma cy'umunyarwanda ntibazababeye hari harimo umuco wa kirazira ariko nanone harimo iyindi mitekereze n'indi myumvire yuko umunyarwanda yabanaga n'ibimukikije ese kubera iki cyaziraga reka mbabwire indi kirazira murabizi ko hariho inyamaswa yitwa intashya intashya nta muntu ironera mu kinyarwanda sindumva umuntu uvuga ngo intashya yamwoneye niba intashya itona rero ni inyamahoro n'utwo dusimba igenda irya ariko nanone ikagira kandi kantu intashya ikagenda ikajya ku mugezi wa kure igafata icyondo ikakizana ikarebera ahantu ku ruhamo rw'umuryango neza neza akaba ariho ibumba icyari cyane ishobora kuba ahatari ku ruhare ku ruhamo ariko ibyo ari byose iraza ikareba ku nzu neza neza cyane cyane inzu aho ikuringiriye aho isorejwe hanyuma ikagenda ikabumba neza neza cyane ikagenda igaruka ku mugezi kenshi ikabumba icyari cyayo ikahaterera amagi ikaturagira ukumva ibyana birajwigira aho ngaho rero baravuga ngo ntabwo ari byiza kwarurira inyoni nk'iyo ngiyo iyo abana bagiraga batya bakayarurira ababyeyi babo babanyweraga amasubyo bakavuga bati abana bakoze ishyano kubera ko baruriye intashya ayi nkawe bakavuga bati abana baruriye intashya ibyo rero ababyeyi bakabinywe bakavuguta imiti bakayiha abana bakavuga bati abana bakoze ishyano bishe ibyana by'intashya baruriye intashya kandi sibyo murumva harimo kakirazira ariko harimo no kwigisha abana kubana n'ibibakikije barigisha abana ko bidakwiriye kwica inyoni uzihora ubusa barigisha abana kubaha ibibaturaniye cyangwa se ibibatuririye nta mpamvu yo kwica ikintu kitagize icyo kigutwara none se muzi impamvu twaryamiraga kera inzoka mu nzu ukayiryamira wajya kuryama ukumva ikintu abashishirwa na bene ibyo ngibyo munyihanganire wajya kuryama ukumva ikintu kirihinda cyangwa se ikintu cyabaye kinini ku musego cyangwa se mu byo wisasiye ukibaza icyo ari cyo bikakuyobera wajya kubona ukabona ni inzoka inzoka yo mu nzu nayo kikazirizwa kuyica kubera iki nuko igihe mwabaye cyose ntawe yigeze irya bavuga ko n'inzoka zo mu nzu zitaryana kandi koko kugeza ubu ngubu ntawe ndumva ngo inzoka yo mu nzu yariye ugasanga uturanye n'inzoka nk'iyo ngiyo ariko kandi
dufite no mu Kinyarwanda hari ingero nyinshi z'abavuzi abavuzi ba Kinyarwanda bavuze ko hari abantu basaze kubera ibyo ngibyo kwica inzoka yo mu nzu ukagenduka bayita umuturanyi kandi umuturanyi mwiza ukagenduka yica ibyo ngibyo abanyarwanda barabiziririzaga cyane bakavuga bati ni inzoka yo mu nzu ntabwo yigeze iryo umuntu numwe ahubwo murasangira murasangira ndibuka kera nkiri umwana kuko ibyo tuvuga biba bikwiriye no kugenda mu ngero zifatika njyewe kera nkiri umwana ba urabizi ko abantu benshi twebwe wacu twabaga mu bigonyi ikigonyi ni inzu isakajwe n'ubwatsi gusa ariko idanangiye neza cyane abanyoye amata yo mu kigonyi ndabatasha cyangwa se amazi yo mu kigonyi ndabatasha cyane kubera ko nta mazi yabagafutse meza cyane namwe muraho neza cyane murabyibuka cyangwa se kubera imibereho yahindutse mushobora ko mutabyibuka ariko umunsi umwe iwacu barakamaga amata bagashyira ku ruhimbi ariko bajya kubona bakabona amata mu byansi mu birere je mu nkongoro ukabona amata yagabanutse ukabona amata yazanye ha handi yarari ukabona rwose yigiye munsi ibintu biracikeregaye abahungu bitama nk'abarukiza ngabo batangira kubazwa ibibazo batangira gushyirwa mu nteko ngo nibo bayanywa nkirenga nkarahira nkaca ijosi nkavuga ni nyamu na yamata singe wayanyoye rwose ariko ntibyumvikane namwe murabizi mu muryango hari umwana baba bakeka mutuntu nk'utwo kubera ko nikundiraga amata hari igihe ninyabyaga nkagenda nkayanywa koko ariko icyo gihe ibyo bankekaga urwo rusomero si jye wabaga wabikoze umunsi umwe data yaravuye ku iriba yaravuye gushokera urabiza abasaza nk'icyo gihe hari igihe bajyaga nko kuburi masaa 9 saa 10 gutyo yumva yiruhiye kugira ngo aruhuke agatekera itabi reka mbabwire ko no gutekera itabi mu Kinyarwanda burya si itabi ryisha abana bacu ubundi kera barakubwiraga bati runaka byumvise atekera itabi cyari ikimenyetso cyo gutekereza akenshi cyari ikimenyetso cyo gutekereza ntabwo ari itabi ryicaga abantu nk'iryubungubu hanyuma data yaragaramye ku kariri ke reka avuge ku burira ariko ku kariri nabyo ni ibintu bivugika kandi ntacyo yabitwaye akarabye ku kariri ke agiye kubona abona ishyano ry'inzoka rivuye mu gisenge hari ukuntu igenda igahambira umurizo ku kantu riva mu gisenge riragenda neza neza ijya mu cyansi iranywa irangije isubirayo papa ibinyabiraza arangije arasohoka asanga aho twari turi aravuga ati rukizangabo unywa amata namubonye turaseka turabiseka batese umufatiye he ko twahoranye aha ngaha hanyuma azana abagabo arabibatekereza basambura inzu basangamo iyo nzoka icyo nzi nuko iyo nzoka bayiretse ikagenda kugira ngo itazatera abantu ubwoba wenda cyangwa se kugira ngo bitazagenda bite ariko iyo nzoka uburyo yari imeze yari ishishe koko yari imeze nk'iyanyoye amata urumva rero abakera bari babisobanukiwe neza cyane niba uwo muturanyi yanaguteye ubwoba mureka agende ariko ntibapfaga kuyica yicwaga n'abatabizi kandi nabyo byamenyekana bakanywa amasubyo turashimira abayobozi b'igihugu cyacu bamaze barezwe kuri ubwo buryo banazi n'ibyo ngibyo uko bimeze nibuka ikiganiro kimwe nyakubahwa perezida wa repubulika y'u Rwanda yigeze kugeza kuri twebwe twese abumvaga yigeze kuvuga uburyo yabanye na se avuga uburyo yabanye na se ukuntu baganiraga avuga uburyo bigeze kubona abahigi bahiga inyamaswa hanyuma akuraho ikiganiro arakimubwira aravuga ati nturebe ukuntu tumeze uku nguku nturebe iriya nyamaswa turayikeneye natwe ishobora gupfa tukaryaho atari ko buriya ije igahungira iwacu ari twe ntitwemerewe kuyimenesha ngo tuvuge ngo sohoka ari n'abariya bahigi bahita bafata imiheto yabo n'amacumu yabo bagataha kuko inyamaswa ihungiye mu nzu gutyo cyaraziraga kikaziririzwa kuyitunga urutoki cyangwa kuyica duhereye aho ngaho rero nimwumve noneho
igikaza ikintu cyitwa genocide. Noneho twebwe reka twongereho ngo genocide yakorewe abatutsi. Ikikaza cyane ni icyo gicyo. Kuba umwana w'umuntu aguhungiyeho, kuba umugore aguhungiyeho, kuba umugabo aguhungiyeho, waragize ugatunga urutoki ngo dore hari umuntu nahisha ahangaha. Bakaza nabo bakamusora bakamwica. Niba cyaraziraga ko inyamaswa iza iwawe ihunza abahigi, ukavuga uti inyamaswa ntiyagira uyikoraho, bakabyemera nabyo nabo bakabyubaha bakagenda, noneho bikomeye bite kuba umwana w'umuntu yaguhungiyeho hanyuma ukamutungira urutoki bakamwica? Aha, aho ngaho rero niho ruzingiye. Iyo bababwira ngo, iyo tubabwira ngo, cyangwa se iyo tubwirwa ngo kirazira z'umuco nyarwanda, naho ngaho tuba tudoma urutoki. Kirazira z'umuco wacu zagiye zangirika gake gake, ni ruto ni ruto. Zigenda zangirika gake gake kugera aho abantu bibagirwa ko inyamaswa iguhungiyeho uba udakwiriye kuyica, noneho biragenda biratutumba bigera no ku muntu, ukumva umuntu uguhungiyeho noneho kumwica ntacyo bitwara. Nibyo ngibyo rero nkubwira, bigenda byangirika gake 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 gake, bigenda byangirika hanyuma bikaza kugera naho ikiremwa muntu nacyo wumva ntacyo kigutwaye. Aho ngaho rero iyo ngiyo ni nayo ndunduro yo kugira ngo nkubwire ngo igihugu kitagira kirazira kirazima. Inyoko muntu cyangwa se ubwoko butagifite kirazira burazima neza neza bugahera heza. None se ntabwo mubyumva? Kirazira zabanje kugenda zipfa zipfa gake gake, abantu babireba babirebera bicaho bigenda bakagira ngo bizahereraho ngaho. Nyamara iyo kirazira ugenda ukubita gake gake, uyikandagira uyisiribanga, umenye ko ejo nejo bundi ariwe hizagarukana, noneho ugasiribangwa kubera ko bayisiribanze mbere cyangwa se nayo ikagusiribanga. Nshuti bakunzi bacu, nshuti bakunzi ba Ingoma yogeye TV, naho ngaho dushinga urutoki rwacu tukavuga ngo igihugu cyacu abanyarwanda reka dusubire ku isoko, twongere turebe kirazira zacu, twongere tukenguze mu muco wacu. Nk'uko njya mbibabwira, si byiza ko twayongobeza byose ngo turuhe muroha. Wenda icyo cyo ntimuri bucyumve, icyo kinyarwanda kirakomeye. Si ngombwa ko byose tubifata ngo tubimire, kubera ko no mu muco wacu hari ibitakijyanye n'igihe birumvikana. Hari ibyari bitakijyanye n'igihe dushobora guta. Ariko nanone, twe kubifata byose ngo tubite, cyane cyane ko usanga hari n'ibyo duta kubera ko tutabisobanukiwe, tutabifitiye ibisobanuro. Nk'uko kuvuga ngo inzoka ngo uturane nayo mu nzu, hari abatabyumva. Ariko nanone filozofi cyangwa se imbonezabitekerezo irimo ni uko nguko kutangiza ibigukikije, ni uko kutangiza umuturanyi wawe. Niba umuturanyi wawe ntacyo agutwaye, wamuretse akigendera bigutwaye iki? Niba uhuye n'ingwe mu nzira ikakwereka iby'inyuma ikigendera, urayikomera uyishaka iki? Kandi koko ubushakashatsi bwaragaragaye, bwagaragaje ko akenshi inyamaswa ikurya bitewe n'umutima mubi uyeretse. Uzarebe abantu bashiritse ubwoba, akaba yahura n'ingwe cyangwa se akaba yahura n'intare akikomereza akaba nk'uko yari ameze. Ejo bundi umuntu yaransekeje, ni umuntu utaramye n'inshuti yanjye, ngo akiri umwana yigeze gukererwa kandi yagombaga kujya mu kiliziya, bari baturiye kiliziya, ariko noneho iwabo baramusiga, asigara afite ikibazo cy'ukuntu ari buce ku rugo rw'abaturanyi ngo kubera ko hari imwe. Naravuga ati reka nze kwiga mayeri ndajya mu kiliziya kandi iriya mbwa ndayicaho. Arakaraba yambara neza, yarakiri umwana, ati rero kugira ngo nyiceho ninyicaho ndayivuga ngo ndayisuza ngo uraho padi. Umwana yigira iyo nama, aragenda yicishije bugufi ava iwabo, ageze imbere y'iyo mbwa arayubaha cyane, aravuga ati uraho padi. Imbwa iramureba iramwihorera, umuhungu aragenda. Ageze imbere ngo ariyibaza, wa mutima wa kimuntu uzamo, wa mutima w'icyaha
uraza ngo ariko urabona iyimbwa nubashye ntiyabagiye uravuga ngo tumbo genda wagicucuye ngo kwanza nturi padiri imbwa ngo yaramwirukankanye abantu barahurura bayimwamurura ushobora kugira ngo namakabya nkuru ariko sa makabya nkuru ziriya nyamaswa zirumva none uzumva ziratambuka zikumva nibyo twe tutumva muri ya hari icyo bita adrenaline ngira ngo abayize ibyerekanye n'ibinyabuzima n'ubutabire arabyumva cyangwa se adrenaline n'umusemburo uva mu muntu werekana ko yishimye cyangwa se ababaye cyangwa se agize umujinya iyo ugize umujinya akenshi umusemburo urazamuka cyangwa se ufite ubwoba umusemburo urazamuka imbwa rero iyo kubonye ikabona uzamuye umusemburo w'umujinya cyangwa se w'ubwoba akenshi inyamaswa z'inkazi nibwo ikwegera ikaba yakurya ariko ukomeje ukaba umunyamahoro nuko icyaha cyatubigemo ibyo ngibyo nyine inyamaswa mubana amahoro none se niki gituma dufite abantu kuri iki gihe babana n'inyamaswa ukabona arayikinisha ukabona inyamaswa iraje ayikoze intari iraje ayikoze mu mugara barakiriye ugira ngo hari icyo bakurusha kindi n'uwo mutima afite wo kudatinya cyangwa se wo kubanira neza inyamaswa runaka nibabwira ngo rero kirazira ntishobora gucika niyo wagira ute ntibishoboka kuko buri shyanga ryose ku isi ntihazagira ubabeshya ngo avuge ngo ni ibya kinyarwanda gusa ishyanga ryose ku isi rifite kirazira nshuti bakunzi bacu rero reka imiziririzo yacu duse n'abayisoreza kuko ni byinshi tuzagera igihe cyo kuyiganiraho nibuka ubwo mama kera ndagenda nivugaho kubyambayeho kubera ko akenshi tuvugira ibintu muri rusange ugasanga ntabwo turimo kubivuga neza ngo abantu banabyumve mama kera yigeze kutubwira ko kizira kikaziririzwa gutunga uduhaza tukiri dutoya mu gihambo cy'inzuzi nimvuga igihambo uwumve ko ari ikoraniro ry'inzuzi nyinshi urabizi hari inzuzi nyinshi hari igihe ziba nyinshi zigafatana ugasanga hafi nka metero kare nka zingahe zose zirafatanye n'inzuzi gusa nicyo bita igihambo niyo mpamvu bavuga ko habaho n'umukumbi hakabaho ishyo hakabaho ibintu byose bitane niba kubaza ngo inzuzi zateraniye hamwe zigafatana bazita cyitwa igihambo mama akavuga ati ntihakagire utunga urutoki uduhaza tukiri duto twa tundi tuba tuvuye mu rututa ako kanya ngo kubera ko turabora ntabwo mwigeze mubyumva impamvu y'ibyo ngibyo ntugire ngo koko nuko tubora ahubwo umwana mu gihe cyose yatinyutse kujya mu nzuzi kujya gutunga urutoki igihaza n'ubundi azabikonyagura byari nka kirazira yo kukubwira ngo usibye no gutambuka ngo ujyeyo igihambo cy'inzuzi kigendwamo na nyiracyo abakecuru bacu nibo babaga bazi uburyo zigendwamo usibye no gutinyuka kugira ngo wa mwana we ujyemo no gutunga urutoki nabyo ni bibi kuko aho umwana yatunze urutoki anajyayo urumva kwicara ku isekuru utazareshya nayo ibyo byose ni ibintu byari bizwi kuvugiriza nijoro ubundi uvugiriza nijoro ubundi umwana avugiriza nijoro adacyuye inka atagize ubwo si ubukunguzi kujya mu nzu nijoro so na nyoko baraho ukavugiriza ugatera ikivugirizo nibyo rero nuko nguko twarezwe aba bagenda baduca ku tugeso nk'utwo ngutwo urumva nk'umwana wavugirije mu nzu ni ukubahuka kubera iki umwana yisumbukuruza akajya kuvugiriza aho ngaho rero kutagira izo kirazira n'umwana utaragize icyo izo za kirazira ngo yihanangirizwe akenshi iyo umubonye no mu buzima busanzwe ni wa mwana uzaba mukuru n'ubundi agatinyuka ibidatinyukwa ni wa wundi uzabona umusoro ari washinzwe akawurya ni uzabona abashinzwe bishwe n'ibiza amasabune akayarya
ni wa wundi utazubaha bakuru, ni wa wundi utazumva iryo umukuru avuze wagenekereza avuge ngo avuze gwiki, ni wa wundi utazuba uzareba mu buzima busanzwe nyine ukabona ni ikibyarirano uwo mwana ntiyigeze agira kirazira, ntiyigeza komakomwa ngo bavuge bati ibyo ngibyo wa mwana we ntibivugwa, iryo ntirivugwa mu bakuru w'iyo myitwarire siyo. Ibyo ngibyo byose tuzahura nabyo mu buzima ni tutagira kirazira. Cyane cyane nshuti bakunzi b'ingoma yogeye TV abatari nahanga mu Rwanda ariko n'abari naha mu Rwanda, nimugire ngo abari naha mu Rwanda natwe tubyubaha nk'uko twakabyubashye, ariko cyane cyane abari hanze y'u Rwanda mwibukiranye mubwira abana ibyo kuziririzwa, ibyo byitonderwa, ibivugwa, ibivugwa n'iritavugwa, ibyo ngibyo byose muri kiremwa muntu tuba dukwiye kubimenya kugira ngo tubone uko tubanirana. Ubutaha tuzibanda ku mazina twita abana bacu. Uyu munsi twagiye mu muco muri rusange, ariko ubutaha ni ku mazina, hanyuma nanone tuzagira n'uburyo tuvuga no ku rurimi. Ndabashimiye rero nshuti bakunzi bacu, abakunzi b'ingoma yogeye TV, abari mu Rwanda, abari muri diaspora, icyo nabasaba gusa inkunga yanyu, kanda subscribe hanyuma ukande share kugira ngo ibintu byacu bibonwe n'abantu benshi, ukande like. Ikindi kandi hari icyo udasobanukiwe wifuza gusobanuza, twandikire aho ngaho muri comment cyangwa se mu bivugwaho, cyangwa se unantelefone kuri telefone yanjye ibihari, nanayikubwira ni 0782 42 02 47, ubundi tukaganira. Ndabakeje rero, ndabashimiye, naho ubutaha ubwo tuzahera ku mazina twita abana bacu. Nararyohewe cyane, hano hari umuntu witwa Kereni Bugingo yanditse igitabo akita My Name Is Life. Akenshi amazina yacu rero ni nabwo buzima bwacu, tuzabireba ubutaha. Mukomeze munogerwe n'ibiganiro byacu.